unyigurigorigota turagushimiye twacyubahiro watubambiwe ushimye kubw'urukundo rwiza himbazwa wadukunze tuzahora tugukunda mwami Yesu tuzahora tugushimira urukundo rwawe mwami ibihe byose tuzahora tugushimira
imbabazi ziwe izanyomaho ndabihamya ko kugira neza kwawe imbabazi zawe izanyomaho ndabihamya ko kugira neza imbabazi zawe bizomatana nanjye ndabihamya ko kugira neza kwawe kugira neza kwawe kugira neza kw'Imana yacu imbabazi zawe bizatwomaho byature mu buzima bwawe kugira neza kw'Imana n'imbabazi zayo mwami ndabihamya ko kugira neza kw'Imana kugira neza kwisumba byose n'imbabazi zayo. Haleluya haleluya reka ibisengesho ryacu imbabazi zawe ndabihamya ko bizanyomaho iminsi yanjye yose yo kubaho bizomatana nanjye bizomatana n'abanjye bose kugira neza kwawe imbabazi zawe bizanyomaho inyanja nizisuma ibicu bigahinda bigaragaza kuri Imana itwitayeho. Inyanja nizisuma ibicu bigahinda bigaragaza kuri Imana idukunda ndabihamya ko kugira neza kwawe imbabazi zawe bizanyomaho ndabihamya ko kugira neza imbabazi z'Imana yacu bizanyomaho mwami imbabazi zawe zizatwomaho iminsi yose kwacu. Iryo ni isezerano wasezeranye natwe, iryo ni isezerano wadusezeranije ko imbabazi zawe bizatwomaho natwe tuzaba mu nzu yawe iteka ryose. Shimwa mwami wawe shyirwa hejuru y'igitare imbabazi zawe mwami ndabihamya ko kugira neza kw'Imana yacu imbabazi zayo bizanyomaho ndabihamya ko kugira neza kwawe imbabazi zawe izanyomaho
imbabazi zawe bihamya ko imbabazi bizatwoma zawe kugira neza kwawe impuhwe zawe bizobatana n'ubuzima bwawe buhungiro bwacu kanduri n'imbaraga zacu n'ubwipfa kirosi siza kurwaho ni wowe nziringira ugushikamije umutima azaba amahoro masa ibirenge bye ntibizanyeganyezwa kuko utajya uhinduka turirimbane ugushikamije umutima ushikamije umutima azaba mahoro masa ibirenge bye ntibizanyeganyezwa kuko utajya uhinduka ibirenge bye ntibizanyeganyezwa ibirenge bye ntibizanyeganyezwa kuko utajya uhinduka ndagushimiye mwami yuko ibirenge byacu bitazanyeganyezwa tukiguhanze amaso mwami ntibizanyeganyezwa tukigutumbiriye mwami ntituzanyeganyezwa na gatoya ibirenge bye ntibizanyeganyezwa kutajya uhinduka ugushikamije umutima azaba
imigambi yawe ibyo wankoreye birakomeye ese ndi muntu kinguye igitebo bigezaho ayiwe mbisobanure nte ibyo wankoreye birakomeye ese ndi muntu kinguye igitebo bigezaho sinzibagirwa
sinzibagirwa ibyo wankoreye nzajya mbiririmba maze uhimbazwe shimwa mana nziza wangiriye neza sinzibagirwa aho wankuye sinzibagirwa ibyo wankoreye nzajya mbiririmba maze uhimbazwe shimwa mana nziza wangiriye neza sinzibagirwa aho wankuye sinzibagirwa aho wankuye ibyo wankoreye mwami wanjye sinzibagirwa ibyo wankoreye nzajya mbiririmba maze uhimbazwe shimwa mana nziza wangiriye neza ayiwe mbisobanure ne ibyo wankoreye birakomeye ese ndi muntu ki unyiteho bigezaho ayiwe mbisobanure ne ibyo wankoreye birakomeye ese ndi muntu ki unyiteho ayiwe bisobanure ne ibyo wankoreye birakomeye ese ndi muntu ki unyiteho bigezaho ayiwe bisobanure ne ibyo wankoreye birakomeye ese ndi muntu ki unyiteho bigezaho ayiwe bisobanure ne ibyo wankoreye birakomeye ese ndi muntu ki unyiteho bigezaho Merry Christmas and Happy New Year. Noheli nziza kuri mwese, umwaka w'amata n'ubuki. Turazi neza yuko ibi ari ibihe binejeje. Ndabizi biragoye muri iyi minsi n'ubwa mbere ngira ngo mu mateka y'abantu turi kumwe bagiye gufata Noheli basa nkaho babujijwe wenda kunezerwa, gusohoka, guhura n'inshuti n'abavandimwe. Ariko birumvikana ibi ni ibyemezo biba byafashwe kubwo kuturinda COVID-19. Ariko rero ntibitubuze kugira umunezero w'Uwiteka muri twebwe, ntibitubuze kuza kunezerwa. Rero nkwifurije Noheli nziza. Uyu munsi kubera ko nzi ko cyane abana bato ariko n'abakuru babifasha abana bato, Noheli ni umunsi wo kunezerwa. Sinshaka kuza gutinda nkwifuriza nako sinshaka gutinda mu ijambo ry'Imana ngo bize gutuma utaza gusangira n'iyo nshuti yawe iyo nkoko se, iyo nyama y'inka, iyo nyama y'ihene cyangwa ikindi cyose Uwiteka yakuronkesheje. Reka tuganire ijambo ry'Imana tubanje gusenga, tuganire gato reflection zigera muri 7, ibitekerezo cyangwa ibintu tubona mu ijambo ry'Imana bigera muri 7 kuri Noheli. Hanyuma tuze gusenga. Reka dusenge Imana dutangira, hanyuma tuganire ijambo. Data mu izina rya Yesu tugushyize hejuru. Uri mwiza, isi yose yuzuye icyubahiro cyawe. Uri mwiza, imbabazi zawe zirenze uko zivugwa. Urakoze kubw'uyu mwanya. Uyu mwanya tuganirize mu ijambo ryawe, umwuka wawe wera duhumekere, twumve kugira neza kwawe. Uduhe gusobanukirwa impamvu ya Noheli kurusha ibindi byose. Hanyuma imitima yacu igubwe neza. Urabikoze, ndagushimiye ko bikoze mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.
amen. Imana ibahe umugisha rero. Hanyuma reka tuganire ijambo ry'Imana riri muri Luka igice cya 2 kuva ku murongo w'8 kugeza ku murongo wa 11. Hanyuma tuganire ijambo. Bibiliya iravuga ngo, Luka igice cya 2, ubwo ni paji ya 59 muri Bibiliya yera, ngo muri icyo gihugu harimo abungeri bararaga ku gikumba, ngo bahindana kurinda umukumbi wabo. Nuko marayika w'umwami Imana abahagarara iruhande, ubwiza bw'umwami burabagirana bubagota impande zose, bagira ubwoba bwinshi. Marayika arababwira ati, mwitinya, dore ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose. Reka ntinde aha hantu, ngo mwitinya, dore ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose. Kuko uyu munsi umwami umukiza abavukiye mu murwa wa Dawidi, uzaba KRISTO umwami. Iki ni cyo kiri bubabere ikimenyetso, ni uko muri busange umwana w'uruhinja yoroshwe imyenda y'impinja, aryamishijwe mu muvure w'inka. Amen. Imana ishimwe. Uyu ni umwanya mwiza twese tuba twibuka wa Noheli, ndetse mbere yuko tuganira ijambo ry'Imana, ndagira ngo mbabwire ngo jyewe n'umuryango wanjye turabifuriza kuzagira ibihe byiza. Kuri benshi uyu mwaka ari umwaka ugoye, 2020, kubera ibihe turimo bya COVID-19, ndetse bamwe babura utuzi, abandi babura imikorere, abandi babura bizinesi zabo. Ariko uyu mwaka turizera yuko umwami abasha kurushirizaho kutugirira ibikomeye. Reka rero tuganire muri iri jambo, duse nk'abaganira gato kuri Noheli. Nahisemo kubikora mu buryo buri chronologique, nk'uko umwana avuka, nk'uko umwana atwitwa, bamutwita, yarangiza akavuka, hanyuma akabaho, agapfa. Aha niho turi buze kugeza kuri KRISTO kuzuka. Kamere ku cyambere, umwana akiri mu nda. Nk'abana b'abantu bose, KRISTO yagiye mu nda. Nk'abana b'abantu bose, KRISTO yabaye envelope n'inda y'umubyeyi. Mu nda y'umubyeyi iyo umwana arimo, ntabwo aba abona andi mashusho, abona umwijima, kubera ko haba hanihishe. Sinzi niba mwarabibonye, igihe nigeze kugira amahirwe yo kujyana n'umubyeyi tureba umwana wacu ari mu nda. Ubwo umwana basaga nk'abamushyizeho ikintu, cyangwa iyo umuritseho itara rigize cyane, umwana ahita atangira gutera utugeri, kubera ko abonye urumuri, kuko haba ari umwijima. Reka mvuge ngo sinzi nkawe, ariko maze kubona yuko bisa nk'aho Imana ikunze gukora ibintu bidasanzwe ibikorera mu mwijima. Tubirebe mu buzima bwa KRISTO. KRISTO abanze kujya mu nda y'umugore mu mwijima. Si ibyo gusa, KRISTO nanone yagaragaye mu mwijima ubwo yasengeraga i Getsemane n'agahinda kenshi. Ariko ubwo yasengaga mu mwijima, Imana yamwongereye imbaraga. Tumubona KRISTO nanone ku musaraba avuga ngo byose birarangiye, umwijima w'icuraburindi ngo ukahatwikira. Ariko aha niho njya nita ububyutse bw'abadayimoni, ko bwari bubaye bwinshi, Satani azi ko atsinze. Ariko ubwo yibwiraga gutsinda, byari biteguye gutsinda kwa KRISTO. Tubona KRISTO mu mwijima nanone, imva ifunze, Bibiliya iravuga ngo izirikishije n'ubushishi, ariko mu mva niho hagaragaye kuzuka. Muri ibi bihe turi mu gihe cy'umwijima w'isi yose, turi mu gihe cy'umwijima abantu bose. Tureke n'ibyo, hari n'umwijima w'abantu ku giti cyabo, hari n'umwijima waba urimo. Birashoboka yuko mu rugo rwawe hari umwijima uri urabona, intambara, ibibazo, ubukene se, n'ibindi binyuranye. Ariko igisubizo nshaka kuguha uyu mwanya, kandi ari naryo sengesho, ari nacyo nshaka yuko ugenderamo, Imana ikorera mu mwijima. Ni Imana yacu ijya inabasha kugukura muri uwo mwijima. Mu mwijima wa KRISTO, ubwo KRISTO yari ari mu nda,
niho imana yari iriho iradusobanurira ibihe bidasanzwe by'ukuntu kristo ubwo azavuka. Haleluya. Kandi muri uwo mwijima imana yari iriho iraremeramo umwana uzaducungura. Imana ishimwe. Rero nawe muri uwo mwijima urimo wirwana nawe wiwuvuma, kuko hari icyo imana ishaka kugucuramo. Imana yashaka kugucuramo ko wowe uzaba umucunguzi w'abantu benshi. Imana yashaka kugucuramo ko uzaba umwami ukomeye. Imana yashaka kugucuramo ko uzaba igikomangoma, umuntu udasanzwe. Wirwana n'uwo mwijima, ahubwo uwo mwijima uriho urabimburira ibyiza bidasanzwe imana ifitiye ubuzima bwawe. Amen. Ikindi cya kabiri ni ukubona noneho mbere y'uko atwitwa cyangwa Yesu bamutwita mu nda yagombaga kuvuka, birumvikana. Ariko ndashaka kugira ngo mvuge ikintu. Kubera iki imana yahisemo Mariya noneho umuvierge cyangwa isugi? Nicyo nshaka gutindaho. Iyo Mariya cyangwa iyo Yesu aba ataravukiye ku muvierge cyangwa ku isugi, hari ibintu bigera muri 6 byari bube bipfuye. Cya mbere ni uko uriya mwana ntabwo yari bube ari umuntu uvutse mu buryo bukwiriye, yari bube illegitime. Reka tuvuge ngo wenda nk'ikinyendaro. Bavuga ngo ni umuvierge kuko ntiyigeze kuryamana n'umugabo ngo iriya nditwitwe. Yego, icyo nicyo cyari igitangaza. Noneho bisa nkaho umukobwa yarekeye aho kuba isugi ubwo Kristo yavukaga. Amen. Ikindi cya kabiri, iyo ataza kubyarwa n'umwana w'umuntu cyangwa umukobwa w'isugi, ntabwo Kristo aba yarahindutse a God man cyangwa imana, ari 100% imana akaba ni 100% umuntu. Dore ko byagombaga kugenda. Umwana w'umuntu yagombaga kugaragara ari nk'umuntu kugira ngo azadupfire, kuko biri tubwira ngo mu rubyaro rwa Adamu niho hazavamo uzakandagira inzoka. Iyo ataza kuvuka nk'umwana w'umuntu, ntabwo kiriya cyanditswe cyari busohore. Nta nubwo ari incungu ngo apfe mu cyimbo cy'abantu, ahubwo yagombaga kuvuka akabaho nk'umuntu. Ikindi cya kabiri, kubera ko ari we wenyine yashoboraga gutanga ubugingo akanabwigarurira nk'uko ijambo ry'Imana rivuga, yagombaga kuguma ari Imana. Niyo mpamvu yapfuye ntihagire umuzura ubwo akizura. Imana ishimwe. Ikindi cya gatatu ni uko iyo aza kuvuka atavukiye ku isugi, nanone ngo avuke ari Imana muntu, ni ukuvuga aba yaravukanye icyaha cy'inkomoko nk'uko twese twavukanye icyaha cy'inkomoko. Ariko Imana ishimwe ko atavukanye icyaha cy'inkomoko kubera ko yari Imana yaje mu ishusho y'umuntu. Nituvuga mu bintu bijyanye na Noheli, ku bwanjye Noheli ntabwo ari ukurya, si ukunywa. Ntabwo ari Père Noël, si amabara y'umutuku n'umweru, si inkoko turya. Kuri Noheli twizihiza ikintu kidasanzwe, incarnation. Imana guhinduka umuntu kugira ngo izaducungure. Mu bitekereze, Kristo niwe muntu wari waravukiye gupfira abana b'abantu. Nta wundi muntu wari waravukiye gupfa. Mu yandi magambo, ubwo yavukaga yavutse afite misiyo imwe. Misiyo yari imwe, ko ari ukuzapfa. Mu gihe undi muntu avuka wenda misiyo ari ukuzubaka amazu, ari ukuzagira iki, Kristo misiyo yari afite idasanzwe kurusha izindi, ko ari ukuzapfa. Ibitangaza byose yakoze byabimburiraga kuzapfa kwe. Ibintu byose yakoze byabimburiraga kuzapfa k'umwana w'umuntu. Kubera iki? Nicyo cyonyine cyari buduhe gucungurwa, that redemption. Iyo ataza kuvukira gupfa, natwe tuba twarakozwe n'isoni. Haleluya. Iri jambo numva rinezeza mu mutima, kubera ko iyo ntekereje ibi bintu numva umutima usa nkaho wujuje umutima. Uyu munsi kuri Noheli niwizihiza Noheli, ntiwizihize kuvuga ngo akana kavutse. Kana karakuze, kamara imyaka 30 ku isi, karapfa karazuka. Ntabwo kakiri akana. Yego,
ahubwo dutekereze mu mitima yacu incarnation, Imana guhinduka umuntu. Mubitekerezeho, Imana gukora umugambi ikavuga ngo nzahinduka umuntu. Oh haleluya. Ibaza Imana itabareji n'uyu mubiri. Kristo yari yanesheje force de pesanteur, yanesheje rukuruzi kubera ko ntiyigeze kumufata. Agira gutya azamuka abantu bose bamureba. Nta muntu wigeze kubikora. Kereka za filime bajya berekana nabyo ni filime n'ubundi. Ni ibintu byo kubeshya abantu nka Superman. Nta muntu wigeze kuzamuka ngo aguruke tumubure. Yanesheje rukuruzi ikurura abantu bose. Iyo uzamutse kuri etaje ukavuga ngo ugiye gusimbuka, niyo waba wizeye Imana ute wakwitura hasi. Muzi impamvu? Ni ukubera iyo rukuruzi y'isi. Kristo ntiyigeze kuba reji na rukuruzi, habe no ku mazi yagendeyeho. Imana yahindutse umuntu. Imana itabasha gutwarwa kuneshwa n'ibyo tuneshwa, itabasha kuneshwa n'inzara, itagira inzara. Imana itagira rukuruzi iyikurura, ihinduka umwana w'umuntu kugira ngo iducungure. Icyo ni cyo gitangaza kidasanzwe. Ni rimwe mu mahame yo kwizera tugenderaho, ni incarnation cyangwa Imana guhinduka umuntu. Cya gatatu nshaka kuvuga, turiho turatekereza kuri Noheli, ndaza kugaruka kuri ubu butumwa nanone bw'umunezero abamarayika batangiye kuvuga. Ndashaka kuvuga gato kuri Bikira Mariya cyangwa Mariya. Mariya yari umugore wahawe umugisha, kandi ni koko na marayika yarahamagaye aravuga ngo wowe wahawe umugisha. Yamwise uhawe umugisha. Mariya yari umugore w'umukiranutsi. Mariya yari umugore w'umwizerwa. Mwibaze namwe mu masugi yari ari aho yose, mu bakiranutsi bari aho bose, Imana igahitamo gukoresha Mariya. Mariya yari umugore ukundana, ukunda abana be, ukunda umwana we. Habe no ku musaraba yaramuherekeje ubwo izindi ntumwa zari zahunze, ariko Mariya yakunze umwana wari waravuye mu nda ye. Ariko Mariya nawe yari umunyabyaha wari ukeneye gucungurwa. Bibiliya iravuga ngo bose baracumuye ntibashikira ubwiza bw'Imana. Mu yandi magambo, muvandimwe, we gutekereza aka kanya yuko Mariya ari we nzira ikuganisha mu ijuru, kuko Mariya nawe yari umunyabyaha wari utegereje Kristo kumucungura. Niyo mpamvu Imana imusanga, nako Yohana amubona yabonye Kristo aravuga ngo uyu mwana w'umuntu ukuraho ibyaha by'abantu bose. Mu yandi magambo, niba Mariya nawe yari umuntu, ni ukuvuga ngo nawe yari umunyabyaha, na Kristo yaraje kumucungura. Nubwo yamubitse mu nda ye kumara amezi 9 nk'abandi bagore, nk'abandi bana bose, ndagira ngo nkubwire ngo Mariya nawe yaraje gucungurwa. Nawe yabaye igikoresho gusa, ariko yari incungu. Niyo mpamvu ushaka kubwira uyu mwanya, ibyiringiro byacu bive kuri Mariya, bigaruke tubikurure tubihe Kristo. Amen. Icya kane nifuza gutindaho ni igisobanuro impamvu ya Noheli, ari nacyo cy'ingenzi. Mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 21 umurongo wa 3, Bibiliya iravuga ngo numva ijwi rirenga rivuye kuri ya ntebe rivuga riti, dore ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu, kandi izaturana nabo bazaba abantu bayo, kandi Imana ubwayo izabana nabo ibe Imana yabo. Amen. Hano ni igisobanuro ari nacyo ndunduro y'ubu buzima bwose tubona, aho Bibiliya itangira ivuga ngo iby'ijuru rishya n'isi nshya. Uko isi izarangira, bizarangira habayeho ijuru rishya n'isi nshya, kuko Bibiliya itubwira ngo iyi si tubona ngo izabumbwa nk'igitabo, habeho ijuru rishya n'isi nshya. Dore icyo Bibiliya itubwira hano, ni uko ihema ry'Imana rizamanuka ku bana n'abantu, hanyuma Imana ikabana n'abiteka ryose. Dore rero Kristo kumanuka mu isi agahinduka umwana w'umuntu,
cyari igishushanyo cy'umutima w'Imana. Umutima w'Imana iteka wamye ari ukubana n'abantu. Umutima w'Imana iteka wamye ari ukubana iteka akaramata n'abantu. Niyo mpamvu mu gitabo cya Yesaya ndumva ari igice 9 Bibiliya iravuga ngo dore umwari azasama inda azabyara umuhungu azitwa Emanueli, bivuga ngo Imana iri kumwe natwe. Rimwe mu mazina ya Kristo ni Emmanuel, Imana iri kumwe natwe. Yamye yifuza kubana natwe. Urumva ukuntu ari byiza. Noheri ni igisobanuro cy'Imana yahoze yifuza kubana natwe. Bizagenda gute cyangwa bigenda gute kugira ngo ibane natwe? Icyambere ni ukuba mu mitima yacu. Twebwe tukaba mu mitima yayo, nayo ikaba mu mitima yacu, kubwo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Kumanuka kwa Kristo byasobanuraga nanone ko yarazanywe no kugira ngo acungure abanyabyaha, nanjye ndimo. Acungure abari barishwe n'ibyaha, twese turimo. Mu yandi magambo, kubana n'Imana bigusaba kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Hanyuma umutima wawe n'uwayo bikomatana iteka ryose. Amen. Hanyuma nanone igice cya 5 numva ndashaka kuvuga ndacyariho ndagerageza gukora reflection ku bwa Noheri, kandi mu by'ukuri nejeje muri iyi minsi. Ndashaka kuvuga n'ubundi isa nk'uganisha aho bizarangira. Umwana w'Imana yaje nk'umwana, akabebe. Arangije umwana w'Imana ajya mu muvure. Bibiliya itwereka yuko hamwe twasomye yuko bamusanze mu muvure. Umwana w'Imana bamwambitse ibyahi, reka tuvuge gutyo. Nta kindi bari bafite cyo kumwambika. Umwana w'Imana yaraje bamusanga munsi y'igiti, cyangwa araza asangwa mu muvure. Umwana w'Imana yaje acishijwe bugufi. Haleluya. Uko niko gutangira kuza kwa mbere, niko kuza kwa mbere kwa Kristo. Ariko ndagira nkubwire, noneho there is a contrast hagati y'ukuntu yaje bwa mbere n'uko azaza ubwa kabiri. Umwana w'Imana ubwo azaza ubwa kabiri, azaza noneho nka Kristo. Umwana w'Imana azaza ahagaze ku bicu, yambaye ubwiza n'icyubahiro, azamuwe. Noneho azaza nk'uko abamarayika bamuririmbiye aza ariko ari mu muvure, bazaza noneho bamuhagarariye, ariko nanone ameze nk'umujenerali, yicaye ku ifarashi, ahagaragiwe n'uduhumbagiza tw'abamarayika ndetse n'abera bose. Ntabwo azaza mu gisuzuguriro, ubwo noneho azaza nk'umwami. Yaje nk'usuzuguwe aciye bugufi, ariko ubu azaza nk'umwami. Amen. Haleluya. Azaza nk'umwami. Aha reka nze mbivuge nse nk'utindaho, wenda mbere yuko nza kuvuga ikibanziriza cya nyuma, reka nkivuge ni ahantu twasomye mu gitabo cya Matayo, mu gitabo cya Matayo igitabo cya Luka igice cya 2, aho Bibiliya yatweretse abungeri. Hari abantu b'ubwoko bubiri baje ubwo Kristo yavukaga. Haje abungeri b'intama, ariko haza n'abanyabwenge. Bamwe babita les rois mages, cyangwa bari nk'abami bo muri Est b'i Babuloni, uko ari 3. Ariko haza n'abungeri. Icyo nshaka kuvuga nifuza gutindamo ni ibintu bibiri. Icya mbere ni abungeri. Kubera iki abungeri? Iyo tubirebye tubona abungeri ari bo basa nk'abamubona vuba, mu gihe abandi byabavunnye. Bisa nkaho Imana ishaka, Pawulo yabivuze neza, ngo twacunguwe n'ubupfu bw'ibibwirizwa. Ngo ijambo ry'umusaraba ngo kubarimbuka ni ubupfu, ngo ariko kuri twebwe abakizwa ni ukuri ni agakiza k'Imana. Ijambo ry'umusaraba kubarimbuka ni ubupfu, ni ukuri bisa nk'ubupfu. Reka mbabwire,
bariya abagabo b'abanyabwenge kuva aho bari bari Babuloni kuza bakambuka bakazagera aho Kristo yari ari. Muzi igihe iminsi nako ibirometero bagenze, bavuga yuko abateoloje bandika yuko bagenze nka 400 miles 400, ni ukuvuga ngo ibirometero 643 kuva aho bari bari kuza. Igitangaje ni ukuntu inyenyeri batangiye kuyibona, bakayibonera kure, bakazayikurikira. Urugendo rushobora kuba rwaratwaye hafi amezi 3 bayikurikiye, barayibonye kera bakoresheje lunette astronomique, wenda n'ibimenyetso. Bakomeza kuyikurikira, ubwo bazaza bihurirana n'uko Kristo yari yavutse. Murumva ukuntu bitangaje, bagenze igihe kinini kugira ngo baze babone Kristo. Ibirometero 643 bagendera ku ngamiya, mu mihanda idashobotse, mu musenyi, no mu buzima bugoye, mu bushyuhe wenda se. Buriya iriya mbeho tujya tubona ijyanye na Noheli n'amaneje siko byari mu gihe cy'ubushyuhe. Noneho murebe uko kuntu, icyo nshaka kuvuga ni iki: abamarayika bihishuriye abungeri batigeze kwiga, ntibagenda ibirometero n'ibirometero, ntibavunika iyo myaka. Kubera iki? Mu bwenge bwabo bwari ubwenge buciriritse. Hanyuma abandi Imana nayo ibakoresha ibirometero kugira ngo bazamenye Kristo, banamwizera. Ndavuga ibintu bibiri. Icya mbere, bisaba kuba nk'umwungeri mu bitekerezo kugira ngo bikorohere kumva Kristo no kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Bisaba kuba uworoheje, bisaba kwizera kurusha kumenya, bisaba kwizera vuba kurusha kumumenya Kristo nk'umwami n'umukiza. Bisaba kugira ngo umwakire, bisaba kumwizera kurushaho kumuvumbura. Nubwo inzira yo kuvumbura imumenya, ariko bisaba igihe kinini cyane. Hari umugabo nawe ndiho ndasoma witwa Lee Strobel, wari umuhanga wararize iby'amategeko, arangije aba n'umunyamakuru igihe kinini ku gitangazamakuru cyitwa Tribune. Utaremeraga Imana na gato. Kugira ngo ayemere byamusabye kuzunguruka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abaza abaprofesori n'abadoktori en theologie bagera muri 14 b'abahanga n'abafilozofe b'abahanga, kugira ngo bamwumvishe niba evidence ya Kristo, niba Kristo koko yaraje, niba Kristo koko yari Imana, niba Kristo yari umwana w'Imana, kugira ngo abanze kubyumva mu bitekerezo. Mu gihe jyewe nawe abari boroheje mu bitekerezo, wenda bitatuvunnye cyane, byadusabye kumwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu. Bisaba kuba woroheje mu mutima. Amen. Haleluya. Wenda ndangiza, wenda mvuga icya gatandatu, hanyuma mvuga icya nyuma. N'izina Bibiliya itwereka Kristo yiswe. Wenda duhereye yaba ari Matayo 1:21, Bibiliya ikoresha ijambo izamwita azaba Yesu Kristo. Ahandi Bibiliya ikavuga Emmanuel, bivuga ngo Imana iri kumwe natwe. Ndashaka kugereranya izina Imana yise umwana wayo versus izina natwe tugira iyo duhindutse abana bayo. Bibiliya iravuga ngo Emmanuel, bivuga ngo Imana iri kumwe natwe. Hanyuma azitwa Yesu cyangwa Yesu Kristo, umucunguzi wacu, umwami n'umucunguzi wacu. Iyo wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, ugafata iryo zina ukavuga ati Kristo ndakwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye, nawe uhindurirwa izina. Imana ishimwe. Nanjye ndareba amazina Bibiliya yitwita menshi. Iyo urebye igitabo cy'Abaroma biraryoshye kuyibona amazina itwita. Imana itwita abana bayo, Imana itwita abigishwa bayo, Imana itwita abaraganwa na Kristo, Imana itwita abacunguwe n'amaraso. Wowe ubu ndiho ndakubwira kuri Noheli, urekeraho kugira irindi zina wongera kwiyita. Mu gihe wowe uriho uriyita ngo udafite icyo amaze, Imana irakwita
umuraganwa na Kristo. Utangire wiyita amazina Imana ikwita. Kuri uyu munsi kado ya mbere Imana yaguhaye warakiriye Yesu umwami n'umukiza ni uguhabwa izina rishya, umwana w'Imana. Mu gihe ushobora kuba uriho uriyita ikinyendaro kubera ko wenda utamenye umubyeyi, Imana irakwita umwana wayo. Mu gihe uriho uriyita imfubyi, Imana irakwita umwana wayo. Mu gihe uriho uriyita igitabwa, uwatawe, Imana iriho irakwita umwana wayo. Mu gihe uriho uriyita mawazo, kababaro, ntambara, byago, Imana iriho irakwita umuraganwa na Kristo, intumwa mu cyimbo cyayo, ambasaderi, iriho irakwita ambasaderi, iriho irakwita uwacunguwe, iriho irakwita itorero. Ijambo itorero ni ecclesia, bivuga sena. Uri muri sena y'ijuru, ufata ibyemezo, uhagarara mu cyimbo cyayo, ugafata ibyemezo. Iryo ni ryo zina Imana yita umuntu wese wamaze kwambaza izina rya Kristo, akakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Bibiliya iravuga ngo whoever call the name of Jesus will be saved. Umuntu wese uzambaza izina rye azakizwa. Uyu ni umwanya nawe ngiye kugusaba, wambaza izina rye ukizwe. Aha rero ngiye kuvuga ndangiza ikintu. Umwana w'umuntu yaraje yambara kamere k'umwana w'umuntu. Arangije ajya mu nda mu mwijima. Arangije abyarwa n'umukobwa w'isugi. Abaho avukira gupfa. Ajya ku musaraba arapfa, ariko ntabwo yagumye ku musaraba, yarazutse. Haleluya. Niyo mpamvu ubutumwa bwiza ari ubutumwa bwiza bw'umuzuko. Hano ababungeri noneho niryo jambo bavuze ngo dore ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose. Reka mvuge ikintu. Ubu butumwa bwiza ni ubw'umunezero. Muzi ikintu gisekeje? Ni ukuba waserebura Christmas, ni ukuba wakwizihiza Noheli udafite umwami wa Noheli mu mutima wawe. Ni ukuba waserebura Noheli udafite Noheli mu mutima wawe, udafite nyiri Noheli mu mutima wawe. Ni ukuba waserebura, wenda reka mbivuge muri ubu buryo. Ku ishuri ry'abana, abana banjye bari batubwiye, ngira ngo n'abana benshi bajya bakora nk'ibyo, noneho bati muzaza n'amakado, noneho muyabandikeho, hanyuma igihe nikigera tuzabakorera umunsi mukuru, hanyuma buri wese ajya ahabwa impano ye, buri mwana ahabwa impano ye. Baza kuyihabwa, noneho ngiye kubatora, turi mu modoka bakajya bafungura, buri wese anezerewe akajya avuga ngo uru rukweto ni rwiza, naho ntibamenye yuko ari ababyeyi babo bazibazaniye. Wenda akajya areba aka kantu ni keza, barafungura batakana ko ni keza, baryohewe, banezerewe. Muzi impamvu? Ni ukubera ko ku bana abenshi Noheli ni umunsi w'impano. Turabizi kuva kera tukiri abana bato, wumvaga mu mutima wawe kuri Noheli uzabona akenda gashyashya, agakabutura gashyashya, agakanzu gashya. Kubera iki? Ku bana Noheli ni igihe cya kado. Nanjye ngiye kubabwira kado ya mbere Imana yatanze, itarigeze kubaho, kado idasanzwe Imana yatanze, ni umwana wayo. Amen. Kado ya mbere Imana yatanze ni umwana wayo. Ikintu wanezezwa, niba hari ikintu cyanezeza Imana kurusha ibindi, ni ukwakira umwana wayo mu mutima wawe, ni ukwakira umwana wayo mu bugingo bwawe, ukamwakira nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe, umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe, kuko ubuzima bwawe azabuhindura kuryoherwa. Kado Imana yatanze itarigeze kubaho, idasanzwe, ni umwana wayo. Nawe uyu mwanya gira amahirwe, emerera Kristo, emerera Kristo, emerera Kristo kuba umwami w'ubuzima bwawe. Niyo kado Imana iguhaye kuri Christmas. Amen. Ntabwo ari urukweto, si ishati, ibyo bishira vuba, ariko ubugingo buhoraho ni ubw'iteka ryose. Amen. Reka rero uyu mwanya nguha amahirwe, wakire Yesu umwami n'umukiza, hanyuma nakubwira iki? Tujye gusangira icyo ushoboye. Nikiba ari ikijumba ushima Imana, kirya ugishimira Imana. Nuba ari umuceri, niba ari inkoko, ikintu icyo ari cyo cyose ugishimira Imana. Amen.
reka dushime imana. Ndashaka kuguha amahirwe wakira Yesu umwami n'umukiza. Ndagutiza amagambo wowe ubwawe urayavuga nk'uko Imana iri bugushoboze. Usubire muti mwami Yesu, ndagushimiye yuko waje mu isi ukambara kamere k'umwana w'umuntu, ukavukira gupfa kugira ngo ibyaha byanjye bibabarirwe. Uyu munsi mwami ndakwakiriye nk'umwami n'umukiza ubugingo bwanjye. Ndagusabye ngo ibyaha byanjye byose, ibyo nakoze byezwe mu maraso yawe. Uyu munsi umutima wanjye urizeye, akanwa karatura yuko wazutse mu bapfuye. Uyu mwanya ndatura yuko mpindutse umwana w'Imana. Nakiriye impano y'umwana wawe mu bugingo bwanjye. Nakiriye agakiza kabonerwa muri Kristo Yesu kubw'ubuntu no kwizera. Ndagushimiye yuko umbabariye ibyaha byanjye kandi mpindutse umwana wawe, kandi izina ryanjye ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Urakoze kuri hagati muri twe, urakoze kubikoze mu izina ridasanzwe ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen, amen. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge dusoza. Bibiliya yabwise ubutumwa bwiza bw'umunezero. Ngiye gusenga ngo umunezero ugaragare mu rugo rwanyu, amahoro abe mu rugo rwanyu. Hari irindi jambo abamarayika ngo baririmbye baravuga ngo mu ijuru icyubahiro kibe cy'Imana, ngo mu isi amahoro abe mu yishimira. Ndasenga ngo amahoro abe mu yishimira. Munyemerere dusenge ngo amahoro abe mu yishimira. Amahoro abe mu rugo rwawe, amahoro mu mwuka, amahoro mu bugingo, amahoro mu butunzi bwawe, amahoro ahantu hose mu mubiri wawe, mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana. Data, mu izina rya Yesu, ndasengera uyu muvandimwe uwo wampaye kugira ngo data ubugingo bwe bucungurwe nawe kandi tuzakubone. Ndatura amahoro mu ngo, ndatura amahoro, ndatura shalom mu izina rya Yesu. Shalom ku bagabo n'abagore, shalom kuri bashiki banjye na barumuna banjye, shalom ku bana bo mu rusengero. Ndavuga shalom, ndavuga shalom, shalom mu mwuka, mu bugingo, mu mubiri, shalom mwami financièrement mu izina rya Yesu Kristo. Ubu ngubu ubwo bakwakiriye mwami n'umukiza, ubu ubwo tunejejwe na Kristo guhinduka umwana w'umuntu, ubu ngubu ubwo twizera ku mpano nziza yo gucungurwa, mu izina rya Yesu ndasenze nanone ngo amahoro abe mu bo yishimira. Mvuza amahoro mwami, ibyababuzaga amahoro bicishwe bugufi. Umunezero uganze urugo rwabo, ubu tugisenga uganze imitima yabo. Amahoro aruta uko avugwa aganze mu mitima yabo. Ndagushimiye kibirenge, ibibabuza amahoro byose ubicishe bugufi muri uyu mwaka ndetse no mu mwaka dutangiye, tugiye gutangira mwami 2021. Ubaronkeshe mwami, ubakubire 100 inshuro 100 mu izina ridasanzwe ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ndagushimiye kuri Imana ibikoze, ndagushimiye yuko byose ubikoze kubw'imbaraga zawe. Icyubahiro kikugarukire, ni mu izina ridasanzwe ry'umwami wacu Yesu Kristo dusenze kandi twizeye. Amen, amen. Bless you. Reka rero tubashimire, reka mbifurize nanone ndangiza Noheli nziza n'umwaka mwiza. God bless you.